Man, how are you? It's your boy, Mr. Sis Papa Africa, aka Bitwenge Gakondo. Guess what? Uno munsi turi kumwe nanjye. Inde! Mico the best, Mico the best. Baba wi, Mico ndamwica we! Baba wi, baba wi, Mico we! Mico the best ndamwica we! Ese zi Yo! Mico uramuhora iki ko numva urimo urisaza ngo uramwica? Baba Mico we! Baba Mico! Mico ngiye mwizere, urumva? Ariko uzi ibintu nimugoroba na musaza ari kubwira chéri wanjye ahantu mu mfuruka. Ni ibiki yamubwiraga so? Man, Mico we, Mico we! Wamwibarije, man, mwibarize, ariko mwibarize ibintu ari makuru. None se Mico, ni ibiki wowe murabwira chéri wa Zinzi mu mfuruka nijoro? Niba nawe uzi kunyonga. We kunyonga. Alo, Saidi, uri he? Man, ngwino nonaha, ngufitiye akazi, ngufitiye ikiraka gishyushye, ngwino nonaha. Uraje? Sawa. Boss, nari mbitabye ngo mumfitiye ikiraka. Kiraka nshaka kuguha. Ndashaka ujye kunzanira umugabo bita Mico the Best. Ukamuzanira hano. Ngwinde Mico the best yakoze iki se kandi? Uzi ibishitari nasanze ari kubwira chéri wanjye? Ibishitani? Niba asigaye avuga ibishitani, reka nawe tumusengere. Mana, ubwo duheruka gusengera Platini waramukijije, none Mico the best nawe aratangiye, nuko Mana umukize. Ase nubwo narangije kumusengera, ibyo bishitani yakoze kutabimbwiye ubundi ni ibihe? Mwibarize nawe. Ese Mico, ibyo bintu wabwiye chéri wa Zinzi ni ibihe? Ngahurira maze ndebe. Ngo yurire? Mico, ubwo se wamubwiraga ngo yurire ibiki? Gari. Igare? None ubwo si iryo gare wuriza abakobwa warikuye? Papa wanjye yampaye igare. Nabyumvishe, Mico the best ni se umwoshyi. Kangende muzane tumukosore. Tumwoze. Akazane tukanyunde, kambe nkora siporo gasange nagwi nafingisha. Zinzi we! Dore ka kaniga ngo ni Mico washakaga twakagejeje hano. Umva ariko, umva gato. Ntabwo uzi ko kwihanira bitemewe. Kareke, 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 kwihanira ntabwo byemewe, ntabwo byemewe. Buretse, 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 buretse. Ase mwakaretse kakaza nkakavunagura. Bagize ngo ibintu warayikoresha riwe ntabwo tubizi. Vuga make cyangwa umuntu akumugaza. Ahubwo bagukubise gakeya, iyo bakumugaza. Umva rero, urabizi ko kwihanira bitanyuze mu mategeko bitemewe. Reka aka kanya mpinduke umucamanza, kariya kaniga tugacira urubanza, hanyuma ibyaha nibigahama ni ukukanyunda, urumva, ukanyunde be siko bimeze. Reka tubinyuze mu mategeko. Ewana, mugire vuba mugashinja. Ubundi n'icyayi nikigahama tukanyunde. Njyewe nitujya ku Kanyundo, munyegereze umutwe, nzajya nkubita mu maso. Amaso yanjye we! Reke rero dutangire urubanza rwacu hakiri kare. Mico, ikindi kintu wamubwiye ni ikihe? Rwose nyine urebye nyine. Ase sha, kutari gutobora ngo uvuge, amabuye yo gucaginga yashizemo umuriro? Cyangwa reka mbanze ngucage. Unyicira. Ngaho tubwire, ikindi wabwiye sheri wa Zinzi ni ikihe? Nyine ikindi namubwiye, naramubwiye ngo Sinagira akaruru kawe. Umucamanza, bwa mbere ntiyamubwiye ngo amwurire, bwa kabiri ntiyamubwiye ngo nanyonge, bwa gatatu ngo none umva na bwa gatatu ngo yavugisha akaruru. Ubwo ibyo bakoze ni ibiki, umucamanza? Ubwo si uburaya? Nibwo. Ubwo icyaha ntikimuhama, umucamanza? Ngiye mubanze mumuhe uruhushya, banze ajye guterura icyuma, nongere imyuka, nce no kuri botike ngura ibyuma. Uriya mugabo aravanga mubaza intoki. Okay, ngaho genda, tuguhaye iminota 5 sha. Sawa. Ahubwo mu ndebere nimba intoryi ze zikiriho hano nzikase. Intoryi zanjye we! Intoryi zanjye we! Uriruhutse, ndazica. None se umucama, ubu koko njyewe? Ziba we, nta jambo baraguha. Ngaho sha Mico, tubwire ikindi kintu wabwiye sheri wazinze. Rwose umucama, naramubwiye ngo Nyongereza igare, nyongereza igare. Yigugwi. Kwanza nta n'ikintu mvugana nawe. Mucama, ndi kurengana, mucama, mucama. Kwanza nta nuko nshaka kongera kuvuga, ngiye ndebana nawe. Reka tubaze noneho Mico ikibazo cya nyuma kugira ngo urukiko rufate umwanzuro, noneho dutangire kunyunda umuntu hakiri kare. N'ubundi birumvikana, ibyo bintu byose wakoze nta kuntu waba utarakoze kuri uriya mukobwa. Mbere y'ibyo byose wamukoze hehe nahe? Iburyo n'ibumoso, imbere n'inyuma. Siko muzengurutse nk'ukora Tour du Rwanda, Mico. Mbana n'ibiraya hano mbaya. Ariko ibyo ngewe ntabwo nabyihanganira. Hola hola ma people, mwakoze cyane kureba iyi video. Ni video challenge y'indirimbo bita ngo iki harya man? Ivelo. Igare. So ni hari indirimbo ya Mico The Best. Ushatse kuyireba ngo uyumve neza uko ubishaka, sura platform zabo, ni Mico The Best. N'ubundi wahita umubona kuri YouTube, indirimbo ukayisangaho, ubundi ugatwika. Nuko rero mwakoze cyane. Ikintu wakunze gishyire muri comment, urumva, ushyireho n'akalike. Ikintu utakunze, ibyo byo ntabwo tukibivuga kuko murabizi nyine, utakunze udashaka kwizanisha ibintu byinshi, twebwe ni pa, ngira ngo murabyumva. Ubwo rero zinzirande, twebwe gahunda ni ugukomeza dutwika, tubahereza ibintu bishyashya. Muntu utarakora sub we, muntu utarakora sub, dore ni hano weho, igerereho imanukire, urumva, ukigana kuri subscription, urahita utangira wirira isi. Buri kavideo gashyashya uzajya ukabona ako kanya, nta bintu by'imikino. Dukomeze dutwike rero, komeza ubane natwe, turabakunda cyane bacu. Ubu gahunda rero ngewe ni ku cyapa mpita nikomereza. Aha. Salama salama. En fait, je m'appelle Félix Muputu Nyerere Seseko, je viens du Congo, capitale Kinshasa. Alors, quand vous dites Nkoni